Nikaze cyane nizereye uko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza muri kumwe nanjye Natasha Kiza. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo muganirize wowe musore cyangwa se mukobwa nkubwira igituma ukundwa cyane na buri muntu wese iyo akubonye ku nshuro ya mbere. Ni iki kintu muri make kikuranga gituma mu by'ukuri buri muntu wese yifuza yuko yabana nawe cyangwa se yakundana nawe? Ari ibintu bitandatu nshaka kugira ngo nkwereke muri make bikuranga, akaba ariyo ntandaro ituma buri muntu wese yifuza yuko yakundana nawe. Dore ikintu cya mbere rero urangwa n'ukuri mu byo ukora byose. Iki ni ikintu nakubwira yuko iyo umuntu akikubonyeho muri makeya ntakabuza ni kimwe mu bituma yumva yuko yabana nawe, kuko isi tugezemo muri iyi minsi usanga yuko uganirije wese muri makeya mu byo akubwira byose usanga yuko ibikeya ari byo birangwa n'ukuri. Rero mu gihe ubona yuko akenshi abantu bifuza yuko babana nawe, nuko akenshi ibyo uvuga usanga toujours aba ari ukuri. Ikindi ahangaha uvuga icyo ubona, ntabwo ujya usa nkaho uhishira. Muri make niba ubona ikintu ukabona yuko kitagenda neza, ni hahandi wicara ukakivugira aho ngaho kugira ngo muri makeya ugaragaze bwa bumuntu buri muri wowe. Ikindi ahangaha ufite umurongo ngenderwaho, ni ikintu uzasanga kikuranga yuko wirinda na gatoya kuyoborwa n'umuntu uwo ari we wese ushobora kuba yinjiye mu buzima bwawe. Muri wowe ufite ikintu cy'intumbero y'ubuzima bwawe warangije kuba ugenderaho kano kanya. Muri wowe ufite inzozi wifuza kuba wageraho mu bihe biri kuza. Rero iyo umuntu aje nko mu buzima bwawe agashaka nko guhindura ikintu icyo ari cyo cyose muri makeya washyizemo imbaraga nyinshi wubaka, kuri wowe ntabwo upfa kumufungurira imiryango. Icyo rero ni ikintu muri makeya abenshi usanga iyo baje bakugana bagashaka nko kukugerageza kugira ngo barebe uburyo uhagaze, basanga iyo miryango ifunzwe. Muri makeya icyo kintu gituma usa nkaho ubakurura cyane, kuko babona yuko ufite umurongo ngenderwaho mu buzima. Uzasanga uzi icyo ushaka mu buzima kandi muri makeya ukagiharanira kugira ngo ukigereho. Yes, iki rero ni kimwe nacyo mu bintu bikuranga bituma buri muntu wese yifuza yuko mwakundana. Ikindi ahangaha ntiwiruka ku muntu kugira ngo wumve ko wakiriwe. Iki ni ikintu usanga muri iyi minsi abenshi bahura nacyo, ukumva yuko kuba wakumva uwo uri we wuzuye ari uko uwundi muntu ashobora kuba yabikubwira cyangwa se yakubwira uburyo ugomba kuba wamera kugira ngo muri makeya wakirwe. So uyu muntu rero cyangwa se wowe uri kureba iyi video uzasanga icyo kintu utajya ugikozwaho, ukuri uriyakira. Muri makeya uzi icyo ufite watanga kikuzanira icyo gikundiro. Muri makeya ufite confidence, navuga yuko iri ku rwego rwo hejuru cyane. Uharanira kuba washakisha ikikubaka aho gutanga umwanya wawe ushakisha attention. Icyo ni ikintu uzasanga kikuranga. Dore ikindi kintu hano kikuranga gituma muri makeya ukundwa cyane: wirinda kumva amabwire cyangwa se aho abandi bantu bicaye mu gatsiko barimo baravuga abandi bantu. Iki ni ikintu uzasanga muri wowe ntabwo ujya ugiha umwanya habe na gatoya. Wita ku biganiro muri makeya uzi neza yuko bikubaka, haba mu mikurire yawe, mu bwonko, ikintu icyo ari cyo cyose cyazana ikintu cy'ubumenyi muri wowe, nicyo utaho umwanya wawe wumviriza niba abo bantu ari byo bari kuganiraho. Usanga ari byo ukayingaho attention aho kugira ngo wicare ute n'umunota n'umwe wumva bari kuvuga abandi cyangwa se bashaka kugira ngo nawe ugire icyo ubivugaho. Ntabwo utanga uwo mwanya wawe, nta mwanya mbese w'amatiku uba ufite mu buzima bwawe, ntago uvuga icyo ubona atari ngombwa. Ikindi ahangaha ni wowe muntu uza
bwa mbere mu buzima bwawe. Nta wundi muntu uha uwo mwanya ngo abe ariwe uyobora, usanga wikunda ku rwego ruri hejuru. Hari abantu benshi baza cyane mu buzima bwawe, ukabona yuko bazanye ibintu byinshi, batangiye kukubwira ugomba guhinduka gutya na gutya, ugomba gukora ibi n'ibi, ugomba kuba uyu n'uyu. Muri makeya, wirinda kuba wabiha agaciro, kuko uriyizi, uriyakiriye, uzi uwo uri we. Iyo ushaka ikintu uragiharanira kandi ukakigeraho, kuko wikunda ku rwego rwo hejuru. Ntawaguca intege cyangwa se ntawakubuza kukubwira ati ntiwakora iki ngiki kubera umeze gutya na gutya, kuko bimeze gutya na gutya. No, kuko wiyizi 100%. Ni kimwe mu bintu uzasanga bituma uba uwo uri we kugeza uyu munota, kandi bigatuma uhabwa ako gaciro ndetse no kumva yuko muri makeya ukunzwe muri sosiyete, bitewe n'uburyo uzi uri we n'uburyo wishyira imbere ya buri kintu cyose. Ikintu cya nyuma, ahangaha uhora wifuza kuva kuri uru rwego ujya ku rundi. Ntabwo uri wa muntu wicara gusa muri zone imwe ukumva yuko irahagije. Uri wa muntu ushakisha kugira ngo umenye umunsi ku wundi, kugira ngo muri makeya wivane kuri uru rwego ujya ku rundi. Wumva yuko ushaka kwiyungura ubumenyi, usoma ibitabo, wumva opinion z'abandi kandi ukaziha agaciro. Iki ni kimwe mu bintu nabyo bikuranga cyane. Usanga utega amatwi cyane aho kugira ngo uvuge menshi, ahubwo urumviriza kandi ugaha agaciro icyo buri muntu wese aba ari kuvuga muri guparticipa mu kiganiro. Ni nabwo hahandi wumva yuko buri muntu wese aba ashaka kugira ngo aho uri muri makeya ugire icyo uvuga, kugira ngo wubakwe cyangwa se kugira ngo amagambo yawe asa nk'aho abakomeje, bitewe n'uko waberetse yuko mu gihe bavuze muri makeya uraho ngaho kugira ngo wumve kandi uhe agaciro ibintu bashobora kuba barimo baravugaho. Aha ngaha kandi uzasanga amagambo yawe akenshi iyo uyasohoye mu kanwa kawe aza afitemo ubumenyi buri mu rwego rwo hejuru. Ni hahandi uvuga ijambo umuntu akabanza akaritekerezaho muri makeya, kugira ngo amenye definisiyo yabyo, kuko muri makeya amagambo yawe asohoka mu kanwa ubona yuko afite uburemere kandi afite aho ahuriye no kuba uzi ibintu byinshi cyane mu buzima bwawe bwa buri munsi. Yes, icyo rero ni ikintu kikuranga, kikaba ari cyo gituma ukurura abantu cyane mu kuba ukundwa. Ngibyo rero ibimenyetso muri makeya biranga umuntu usa nk'aho akurura abantu umunsi ku wundi. Ukaba wicara aho ngaho wibaza uti kubera iki kanaka muri makeya usanga abantu bamwiruka nk'aho buri munsi, niki afite kiri special muri makeya njyewe ntashobora kuba mfite? Nta kindi rero gishobora kuba kiranga abantu nk'aba ngaba bagira igikundiro muri sosiyete kitari ibi bintu bitandatu mbahereje. Waba ufite ibindi bintu bishobora kuba biranga umuntu muri makeya ufite igikundiro, waba uzi, wadusangiza nawe aho ngaho muri comment. Niba hari ibindi, niba hari observation waba warakoze nawe ukaba watwongerera ubumenyi aho hasi muri comment, biradufasha cyane. Kandi niba iyi video muri makeya wabonye yuko yari yawe, wibuke kuma thumbs up kuri iyi video, ukoreshe ya kugira ngo iyi message igere kure cyane, ifashe n'abandi bashobora kuba muri makeya badafite ubumenyi ariko bifuza kugira ngo nabo bagere ikirenge muri iki ngiki cy'abantu bakundwa buri munsi. So bakoresha tips nk'izi ngizi mbahaye kugira ngo muri makeya nabo bakundwe cyangwa se bumve yuko buzuye neza, kuko ibi ni ibintu biranga umuntu umeze neza, ufite ubuzima bwiza bwa buri munsi. Yes, so turi kumwe rero, ubwo turasubira mu zindi video zikoza. Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao, bye bye.